harimo ikiyoka kinini cyane gikurikira inzoka y'umusazi mwana inzoka ze yihano ko ntayo turi kubona umutima mutubwira inzoka nyanza hari inzoka mane hariya siyo ndi guhunga yankurikiye nari ndi kwifotoza uko nambaye rinete kandikuremo neza mbona iruyoka ruraje inzoka nyanza hari kandi niyo nzira muri kujyamo bisigaye mu mwiri kimwana ko ndi kubona ibintu bisigaye byarabaye umuhungu nawe katurebe urebe hara niba hari ikintu uri kuhabona irahari kuhabona sisi abajene b'iminsi sinzi ibintu basigaye bafata urumva mugahora yavanye nese mani ikintu waba umaze kubona ngewe ntari kubona ni ikintu ubwoko hari y'inzoka bari kukuningana ariko amaso yacu yarapfuye se twe ntabwo tubona ngaho nimukomeze namwe none ko okay ntari ibintu ubundi se ko nta kintu n'ubundi nta kintu nyine nari mpagaze ndi kwifotoza mbona inzoka iturutse ahantu mu bishyimbo ndero niko kwirukanka mu bishyimbo hanyuma se umaze kurenga ibyo bishyimbo birangiye gutana n'ubu iracyankurikira iri inyuma hari bwabwo yoshe sista shira umutima hamwe ahubwo tugende ushuko twereke iyo nzoka ubwo se mwebwe mwayica kuyica se mani ni ikibazo ahubwo tugende niba ari ibya nyabyo yitwere turebe ko ari inzoka ya nyayo abantu bose bamaze kuvangirwa mani sinzi icyo inzoka mwana none inzoka wo kuraya manywa none mani none se ko uri yanze ukingana urayicikira he mani ngwino tugenda ubwo twirukanke cyane ndabona iri kuza mwana gira vuba mwana iranze ukana nawe wayicikira mwana munda hari hano ahatangiye gukunza mwana ntabwo nzongera kwigera rambo ibyo nibone ako mani murimbwa muransize mubonye inzoka muransize wari wigize rambo mwana wajya kubitubwira mwana tukajyaho ni burage mwana uri umugome mwana uzi ko ashaka kutwicisha no mwana yabaga ifite umutwe iranzuka mwana warwaza umuntu userera mwana ubundi kubera icyo ushaka guteza umuntu ukuntu mu nda harimo kunjya mwana bagabo mbwa nge mwana utongera kunyita imbwa muri abagabo mbwa kuki se bibananiye kuyica wakujyana hari aho se kuki bibananiye kuyica mukiruka uri umuntu mubi ni umuntu mubi saba ntaribi genda ushaka abagabo noneho ntaribi